Aha, ndabasuhuje cyane bakunzi ba Afrimax TV. Ndabizi neza ko mudukurikirana cyane kandi ndabizi neza yuko tuzakomeza kubagezaho amakuru y'umurava, tukaganira ibintu bifite akamaro societe, bifite akamaro bwacu. Ni mpamvu uyu munsi twateguriye ikiganiro gishyashya cyo twigiramo ibintu bitandukanye, twungurana ubwenge, twungurana ibitekerezo. Ndabizi neza yuko tuzabyishimira nabyo. Nawe rero muri kumwe ni Papa Emile. Uyu munsi tugiye kuganira rero ku kiganiro cyiza, mbizi neza ko buri wese ashaka kugira icyo akimenyaho. Nta kintu tugiye kuvuga uyu munsi ni amafaranga. Amafaranga, money. Tugiye kwiga ku mategeko 20 y'amafaranga. Amafaranga yaziho iki? Usibye gusa ko ufite 100, 200, 300, 20, 10 ukaba bafite mukanya, mukandi kanya ukayabura, ukaba ufite miliyoni mukanya, mukandi kanya ukayabura. Wibaza ni iki gituma ntabasha kugira amafaranga nyagumana? Tugiye kuganira kuntu wamenya game y'amafaranga, ukamenya kuyikina neza ko mukini mwiza, ukayibonera ibikombe. Iteko rya mbere rero turi buvugeho uyu munsi, tugiye kujya tuyavugaho yose, tuzafata igihe cyo kujya tuyasobanura noneho buri tegeko ukwaryo. Iteko rya mbere ry'amafaranga, amafaranga ni umukino. Game, umukino, nkuko avuga ikibariko, ukavuga dame, ukavuga football, ukavuga basketball. Ntago waba Messi ujya muri tize rimwe mu mezi 3. Oya, umuntu ukora tize inshuro nyinshi niwe urusha abandi gukina umukino bakina. Tugiye kuza rero kuntu umukino w'amafaranga umuntu abaho umuhanga akarusha abandi. Ugomba kumenya rero ko ari umukino game. Teko rya kabiri, ugomba kwirinda kuba umwanzi w'amafaranga, aho bita haters. Umwanzi w'amafaranga, ukaba umukunzi wa, ukamenya ati amafaranga ko nyafite mu ntoki aragenda gute? Niki gitumye agenda? Apana gusa kuyafata ukagenda uyajugunya uko ubonye. Ikindi na mentality yo kuyakunda ubwayo ukaba uyifite. Pana kuyafata nk'umwanzi, kuyafata nk'aho amafaranga atari ngombwa, nk'aho ugomba kumenya ko ugomba kugira kwirinda kuba hater w'amafaranga, ukaba umukunzi w'amafaranga. Iyo nayo ni inditeko ry'amafaranga. Irya gatatu, kwiga umukino wo kuyakuba kabiri. Niba ufite 1000 ukamenya ukuntu byaba 2, wafite 2 ukamenya ukuntu byaba 4, wafite 4 ukamenya ukuntu byaba 8. Reka twibaze nk'umuntu uramutse afite nk'ibihumbi 100, ufite boutique yawe uracuruza, ufite 100 biri ku ruhande, waranguye, wahashye, wariye, wishyuye minerval y'abana n'inzirishe, ufite 100 biri hano ku ruhande. Reka duse nk'afata akagero k'umuntu ufite amafaranga 100 byonyine, agatangira gufata kujya yakuba kabiri, turebe ku nshuro ya 10 yamaze kugira amafaranga angahe. Okay, ku nshuro ya mbere abona 200, ku nshuro ya kabiri akabona 400, ku nshuro ya gatatu akabona 400, nuko yatangiye afite 100 byonyine. Ku nshuro ya kane amaze kugera 1,600,000, ku nshuro ya gatanu amaze kugera 3,200,000, ku nshuro ya gatandatu amaze kugera 6,400,000, ku nshuro ya karindwi amaze kugera 12,800,000, ku nshuro ya munani amaze kugera 32,000,000, ku nshuro ya 9 amaze kugera 64,000, ku nshuro ya 10 amaze kugera 1,128,000. Wibuke ko yatangiye afite ibihumbi 100 byonyine. Ese wibwira yuko izo nshuro 10 zizasaba imyaka 10 kugira ngo abazi kuzigira? Nuvuga ngo ibi bintu turimo kuvuga anga uramutse ubikoresheje neza, ukiga game yawe neza y'amafaranga, ukiga kujya uyakuba inshuro 2, ugiye ukora iyo game ukihigiye runaka, uzaba miliyoneri mu buryo budasanzwe kandi nta kintu cyangiritse muri business mu mafaranga yawe. So ugomba kumenya yuko rimwe mu mateko rya gatatu ari kwiga uburyo uyakuba kabiri. Iteko rya kane rero, amafaranga kuyatereta. Ugomba kumenya gutereta amafaranga. Nkuko uzi yuko umukobwa utamusohokana n'urangiza n'umubwira ibigambo yiboneye, ujye n'utwara ko yiboneye, ujye n'usuzanya naho ubonye bose, usomagura abantu bose impande kure. Amafaranga rero ugomba kumenya ko ugomba kuyareshya, ukamenya kuyatereta, ukamenya kubishuti, ukamenya kuyakunda, ukamenya kwereka nyine yuko agomba kuza. Ugomba kuyaha ikibuga, ugomba
agomba kugukurikira. Tuzagenda tuzafata umwanya tugende twiga uburyo noneho uyatereta muri detail, ubundi banagenda babwira muri makeya uko amategeko yayo ateye. Tuzafata umwanya tugende dusobanura itegeko ukwaryo. Itegeko rya 5 rero, igihe, uburyo umanaginga igihe cyawe mu gihe urimo urakoresha amafaranga yawe. Itegeko rifite uduce tubiri tuzavugaho neza, turebe igihe cy'amafaranga, igihe cyo kuyinvestiza, igihe cyo kuba uyabitseho gatoya, igihe cyo kumenya usigarana nayo ukoresha. Tuzagenda breaking down turebe uburyo umuntu aba ari igihe cye n'amafaranga akoresha agakomeza agatunga amafaranga akaba yafite. Urashaka gutunga amafaranga, izi principe ndimo kuguha ni principe nanjye nkoresha zikangira safe, nawe uzazikoresha zikugire safe. Cyo kujya 6 rero, amafaranga ntago byemewe kuyicarana. Yuvuga ngo uricarana amafaranga nabyo ndi wibeshya ngo yatwaye ngo muri banki ngo rabize kuva ngo urica ngo ngiye ngo mfite ngo amafaranga muri banki. Ntabwo aba yicaye amafaranga, urugendo ukafata ukayashyira muri banki goreza umuntu uri muri gishe we ahana yashyira, hari undi muntu uzubwenge uzagahita yafata akajya kuyakoresha. Abantu rero wiri gusuhuza ubaha utinya ubaterera amasari baba bakoresha amafaranga yawe. Abantu birirwa bagenda mu modoka byadanje ko bati yo tiraci imodoka, amafaranga yawe agiyugakira kuri konti akicara niwe babakoresha. Ibaze na wowe uzi kugenda ukayashyira ntakicara. Ntaga amafaranga yicara, amafaranga aragenda, yo ntashobora kwicara ngo byemere. So rero uwo muco wo kwicarana wibagirwe, menya ngo amafaranga agomba kugenda. Rimwe mu mategeko ni ukutayicarana. Itegeko rya 7 rero, konti y'ibanga, ububiko bw'ibanga. Ugomba kugira ububiko bw'ibanga. Ibi ngibi ndavuga nkongorera ukagira ububiko buzagutabara mu gihe ububiko bwose busanzwe bwagiye gukorwa mukagira ububiko bw'ibanga, ubika amafaranga. Ntabwo ububiko si ngombwa ko aba ari bank, ashobora kuba ari na cash ugendera mu mufuka cyangwa watsimba n'ahandi hano ukavuze ngo hara igihe runaka ano mafaranga yazamfasha. Tuzabyo turebe uburyo ububiko bw'ibanga bwagiye butabara abantu bamwe na bamwe mu gihe muzi bajya bakomeye. Nanjye ubwanjye nawe ubwawe urebe ukuntu hari ukuntu ushobora kugera mu gihe ugasanga kaga konte bwa buryo wabitse amafaranga yawe bw'ibanga bwagufashije. Wundi muntu wari ubizi bwagufashije kuba uri stable ukamera neza. Itegeko rya 8 rero, irinde kubaho nka VIP utagira miliyoni 100. Urashaka kubaho nk'aba VIP, urashaka kugenda mu modoka miliyoni 80 utaratunga miliyoni 100 zicaye byubuzi zindi zikora. Urashaka kugenda mu ndege ugende first class, ugende wicaye mu mwanya wenyine utaratunga miliyoni 100 ziri ahantu runaka zicaye. Ibyo n'ubyirinzeho gatoya byo kuba VIP, byo kugenda gutererwa amasari bubiretseho gatoya. Banza ukore ugeze ahantu ubona amafaranga kuko ageze ahantu waba nka VIP. Ubu ngubu muri iki gihe utagera kuri ari amafaranga, gerageza iri teko rivuga ngo gerageza ubeho nk'umuntu usanzwe kugira ngo ya game yawe yo kuyadoublinga yo kuyakuba kabiri ikore neza, kugira ngo cyagiye cyawe ukigende neza, kugira ngo wa mukino ukine neza, kugira ngo ukomeze kuresha amafaranga azawe menshi. Maze rero numara kugera byuze kuri miliyoni nka 200 zicaye ahantu uzabe VIP. Ibyo ngibyo nabikwemera, ariko mbere kugera bya VIP ibyo biretse byo kuba umuntu wadanje bo mu musanze. Iteko rya 9 rero, gukora ibikorwa bijyanye na plan yawe. Amafaranga azubwenge, ntaga amafaranga upfa kuyakoresha uko bonye. Ugomba nkuko twavuze hari imbere, ugomba kuba ufite plan, ugomba kuba washe kuyaza ngo, ariko rero kandi wirinde kuyakoresha ibikorwa bitandukanye na plan wari ufite. Kuko niba warapanze kuyakuba inshuro ebyiri aprensipe twavuze kare, kuvuga uti nzajya mbone 20 igende 40, warangiza ugafata amafaranga wibone kwakoresha ibintu bitari muri ya plan yawe, urumva rero ko utangiye kwica byateko byawe. Irinde gukora ibintu bitajyanye na plan ufitiye amafaranga yawe. Nabyo tuzabireho turebe undi muntu akora plan y'amafaranga akayajyana amafaranga akagera ku kintu washatse kuyakoresha. Ugomba kuba ufite intego ushaka kugeraho. Ntabwo wagera ku ntego rero gutunga amafaranga ngo ube stable udafite plan. Irinde rero gufata amafaranga niyo yaba 100 irinde gufata amafaranga ngo yakoresha ikintu kitari muri plan yawe wapanze. Niyo niteko giza cyane. Iteko rya 10 rero, irinde inkuru zijyanye no kurangira kw'isi. Zamuze kuvuga ngo isi zarangira muri 2000 wari bifite miliyoni zankuru zikubwira ngo isi zankuru zikubwira ngo henda kuba intambara,
za nkuru ngo henda kumutingito ngo wagiye gutera bombe za nkuru nizo zikwereka yuko plan ya rufite zigomba gwa izo nkuru zinde zijye kure cyane. Ntabwo si irangiye nta n'intambara ibaye amafaranga nayo yapangire plan uyikomeze izo nkuru zishyire kure. Tuzabira rero turi uburyo izo nkuru zidestabilize plan z'umuntu. Wipangiraga kubaka, wipangiraga ama trips wari wapanze uburyo uzakora amafaranga yo niki uko bikuru bikaza bikakwikubitaho bikabikubwira uburyo isirangiye ubwisirangiye rero ntabwo byo izo nkuru nk'izo ngizo zirinde wowe ukomeze plan yawe. Irindi teko by'amafaranga rero kumenya imikorere y'igihugu kubijyanye n'imisoro. Ugomba gusobanukirwa imisoro y'igihugu ukoreramo. Iyo uvuga ngo uramenya urakora amafaranga nurangiza ubutazi yuko uzasora ngo unamenye uko iyo misoro ikora witonda wazayatama. Ugomba kureba uko igihugu gikoresha bijyanye n'imisoro kuko ntabwo waba umukire utazi uko imisoro isorwa. Ntabwo wagira amafaranga menshi utazi uko habaye ikintu bita imisoro ngo unasore neza. Ugomba kuyisobanukirwa ko nibyo bituma umenya ko ayinjiye azasohoka. Imisoro ifite uruhare runini cyane mu gutunga amafaranga kwawe. Yes, tugiye kurebera iteko rya 12 kwiga abashoramari b'abahanga. Byose ibintu ushaka kugeraho hari abantu babigezeho. Ushobora kuba uri n'imbere cyane ariko ibyo byose ari abantu ubizi neza ko bakora ibintu by'umurava. Ni byiza rero yuko wiga amastrategy bakoresha ukabakora etide ukabiga ukabwata abantu babikora gute. Ntabwo mvuze ngo biga ariko bige jumenya uko bagenda uko bitwara uko batangiye uko bazamutse. Nabyo birafasha cyane ku itegeko ry'amafaranga kuko ntabwo waba umushoramari w'umuhanga utazi gukoresha neza amafaranga. Reka mfate ka pause gato hamwe kuri ka coffee ubundi nze dukomereze ku itegeko rya 13. Murakoze cyane. Yes, nyuma ya coffee rero twa tugeze ku itegeko rya 13. Kina umukino wawe utigiranya n'abandi. Ugomba kumenya yuko umukino wawe ari wawe. Amafaranga ufite na yawe ntago ari ayundi muntu. Wishaka kureba uko abandi bantu babayeho. Icyo nicyo kintu kitwica. Uriya muntu inkweto yambaye uko yeguze nuko yebonye ibyo ntago bikureba. Abakobwa agendana nabo n'ibyo basangira nuko abye ibyo ntago bikureba kuko ntago uzi game y'ukuntu imeze. Ntago uzi game y'ahantu ageze. Keretse niba waramwiza. Reba game yawe. Muri game yawe umenye neza ko ntago ukwiye kwigera n'abandi. Kwigera n'abandi bitwikira ibintu bibiri ntari ruvugeho cyane. Ariko ikintu cya mbere twikira bituma ushaka kubaho nkabo ukaba wava muri plan yawe cyangwa se ikindi ukaba wasuzugura plan yawe. Uyu munsi wowe ufite ibihumbi byawe 100 cyangwa se miliyoni imwe niyo ukina nayo. Kina nayo kuri game yawe utigeranye n'abandi. Bari abafite 50 bareke. Bari afite miliyoni 500 bubaretse. We rwana game yawe. Cyoze neza n'ukuntu ukina game neza uzagerayo. Yes, iteko rya 13 rero. Nukwirinda gukorera plan yawe y'amafaranga game y'amafaranga ugende ku kigereranyo ibyo bita index cyangwa se ibigereranyo bigenda bitangwa n'ubushakashatsi. Arukuntu ujye kumva ati mu bushakashatsi n'ubu igihugu cyacu kigendera ku kiri kuri uyu muvuduko turimo turinjira kuri ayangaya tuzize kuri ayangaya cyangwa se economy muri rusangize kuri ayangaya ubwo sanga bagenda kudisabiliza plan zawe. Ibyo ngibyo birabareba nuko wagenda nawe ubushakashatsi bugeze ikikureba wowe n'amafaranga yawe yayandi ufite yayandi yawe utegeka wigengaho ni ugomba kurebaho ugacona bata ukengeye plan yanjye nuko byaba bizamuka bimanuka ara hirya ntabwo bindera ngiye plan nuko ngomba kumvikisha yuko amafaranga yanjye yazamutse. Izo nkuru zikwereka ibigeranyo n'iki nuko uzitondera cyane kuko zishobora gutuma uhindura plan yawe ariko mu byukuri ugasanga no muri nta effect bikugizeho. Yes, iteko rya 15 nukwiga kugendana n'abakire. Ntabwo mvuze ngo ugendana n'abakire nawe uhite wigira umukire ko iga kugendana n'abakire. Abantu bafite amafaranga kugendana nabo uzajya wumva ibiganiro baganira umenye n'ahantu banywera ubwo no muri plan bagushyiremo uzabonamo n'amadiru menshi. Iga kugendana n'abantu bafite amafaranga, iga kugenda n'abantu nyine bageze ahantu nawe wageze umenye muvuzi zabo ugire ide ku kuntu babayeho.
ibyo nabyo tuzabigenda turebe akamaro kabyo uko bigenda bizamura umuntu. Iteko rya 16 rero, umukino n'igipimo. Iteko rya 16 ravuga ngo ni ukugereranya umukino wawe n'igipimo amafaranga agezeho. Ni ukwirinda yuko igipimo cy'amafaranga agezeho kirwanya amafaranga yawe, kirwanya game yawe. Ni ukugereranya umukino wawe ugomba kugenda utwara ukurikije n'igipimo amafaranga agenda. Ni ukuvuga ngo niba uyu munsi wari ufite 20,000 abyo wakiniragamo, nugira 100,000 ntawe ari kuzakina, uzakina game itandukanye. Nugira miliyoni ntawe ari kuzakina kwa kundi, uzakina game itandukanye. Ugomba kumenya ngo game uko amafaranga agenda azamuka, uko agenda ahinduka, niko na game igenda ihinduka. Ubwo rero umukino ni twavuga nyine. Tugiye kureba rero iteko rya 17. Iteko rya 17 rivuga ngo ntabwo ukwiye gushyira imbaraga cyane ku gihe bizagutwara, kuko ahangaha ni abantu benshi cyane bacikira intege. Ko ravuga toke ndashaka kugira miliyari, ariko kugeza umufite 100,000 use mana yanjye nzajya kugira miliyari mfite imyaka ingahe? Sinzaba narapfuye cyangwa se ntaza nureba aho ngaho uzacika intege. Uyu munsi game ukuntu ravuga ngo wowe target urabona ishaka kugeraho, ariko ufite naho hera. Kina game yawe utareba igihe, utita cyane ku gihe bizagutwara, kuko mu nzira game izagukorera ibitangaza. Uzashiduka cyagiye cyawe uzakigeramo n'ubundi celebrate, kuko n'ubundi urimo kugenda ukura urabyishimira. Ubwo rero igihe bizagutwara ntago bikwiye kuba imbogamizi yuko upanga plan yawe na game yawe, cyane cyane ko game yawe ukinira kuri level yawe utigana abandi, n'ubundi uzaba wishimye ko uzaba ukina game yawe neza. Yes, iteko rya 18 rero ni ugucungana n'umwanya uriho muri game yawe, ukareba se muri game yanjye ndi kuhe umwanya ndiho ndawukina gute, ndawukina neza kurusha abandi bari ku mwanya wanjye cyangwa ndi inyuma. Nuko uyu mwanya uriho muri abantu barenje abantu 100,000, babona barenje abantu ba miliyoni, babona barenje abantu za miliyoni 3. Ese game yanjye ndayikina gute? Uyu mwanya no muri position nimo ndakina gute? Iteko rya 19 ni ukumenya abantu, kumenya guhitamo abantu mukorana, abantu baza gukorana nawe, abantu baza gusangira no gufata kuri amafaranga yawe kugira ngo bakuzanire inyungu. Ugomba kureba umuntu, abantu baza abo bita partners. Muri bino maze natangiye ndi ngenyine, ariko hano ngeze maze kugera n'uno hazo ndimo. Uwo muntu ugiye kuzana umuntu ukamwigaho, ukamenya ko atari umuntu ugiye kuza gusenya plan, ahubwo ari umuntu ugiye kuza akubaka plan kurusha ukwizamuka. Witonde partners. Atabara abantu baje gusakinga kwiba gusa gutwara ibintu byawe badafite n'ubongeraho. Ugomba kumenya gutoranya abantu muzakorana game yawe. Yes, iteko rya 20 rero aryo turi busoreze uyu munsi. Aya mateko yose ni incamake, tuzafata umwanya abakunzi ba Freemax TV tuze dusobanura iteko rimwe tugane itegeko iri niri twarikora gute bikagenda neza, kandi bizi neza ko tuzagira ibihe byiza cyane. Iteko rya 20 ravuga ngo uyirinde amafaranga menshi aziye icyarimwe. Mwabyumva neza? Mujye mubona abantu kumva ngo umuntu ngo yaguye ngo kuri miliyoni ngo 500 zikaza miliyoni 500 zikakugwaho, wabaga mu nzu y'icyumba kimwe, wabaga muri ghetto, nta kintu wakoraga, ngo wagiye ngo muri betting ngo babere ngo miliyoni 500. Attention ko ikintu cyo kigiye kuba urebye ntabwo ugiye gutangira kumanuka aho kugira ngo uzamuke. None se mwebwe ntabwo muzi abantu bagize guhutya bakabona ibifaranga biraje bibikuso ari byinshi cyane, ariko kubera iki? Kubera ko batazi game yayo, batazi kuyakina, batazi wa mukino wo kuyakuba kabiri twahoze tuvuga, ugasanga arashize neza kuko kabasiga mu bihombo bikomeye kuruta uko yabasanze. Ibyo bintu we ntabyo wabuze, nta muntu uzi byaba byarabayeho. Usibye n'ibyo ngibyo nawe ubwo ntabwo byaba byari kuba, ukaba hari igihe kimwe na kimwe wagize ukagubwa n'ibifaranga byinshi, cyangwa se wenda bitari byinshi ariko akaba ari menshi, ariko mu kindi ugasanga wakubiswe nta mafaranga usigaranye. Impamvu ni ikintu uko utazi game y'amafaranga. Amafaranga ni game. None se bibwira iki abandi baragumana bagakomeza bakagumana kandi bakomeza bakamera neza? Nuko bazi game y'amafaranga, bazi gukina uno mukino w'amafaranga.
So uyu mukino rero w'amafaranga ikiganiro tubagezaho twebwe turashaka ko mumenya umukino w'amafaranga. Wazarajya gutuka bagwibwaho n'ibyo bifaranga bikaza bigasanga uri set ku buryo bitubyiza muri system ugatangira kubikina utangira kuyazamura. Aha ngaha rero tuvuze ku kintu cyane n'amafaranga azira menshi ari menshi icyarimwe. Amafaranga akuguyeho ari miliyoni 500, akugwaho nta game uzi, akugwaho utazi kuba kabiri twize hahandi, akugwaho utazi gukora plan, akugwaho utazi urukundo, utazi kuyakunda wenda uri heta wayo, akugwaho utazi kumenya kwirinda makuru yo hirya no hino, akugwaho utazi kumenya uko igihugu kigira gikorana n'imisoro, uko imisoro ikora mu gihugu urimo. Urumva rero yuko uri kuri risk komeye cyane yuko kugira ngo n'amafaranga akubere umugisha, akubere amafaranga agiye gufasha, ahubwo agiye gutangira kumanuka. Ni byiza rero yuko uza tukiga neza aya mateko yacu kugira ngo muri ubashe kumanaginga uba amafaranga ufite, yaba ari menshi cyane aho wabuhereye hose, yaba ari makeya cyane. So rero ni ukwirinda amafaranga menshi, ni ukwirinda kugira ino character yo gushaka kubena ibifaranga byinshi cyane bizi icyarimwe ngo bikwikubiseho. Aho wowe utungiyewe reka mbone dukiye, ariko tudukiye ntuzamere gake tubiduhumije, ntuzamere tuye kuri za miliyoni 500, aho ya miliyoni 500 zinyikubiteho zingweho. So iyo ari incamakeya y'amateko 20 bakunze ba Afrimax TV. Ubwo rero tuzafata umwanya none tuyavugeho neza, tuvuga kuri rimwe turebe uburyo abantu batunga amafaranga ukagira umeze neza, nta muntu utera rwasera, nta muntu gutera rwaserera, bana ukabaho neza ufite cash zawe, ufite amafaranga mu mufuka yawe, uyagendana konte zawe uzi kuzibara neza, uzi ngo ntawe kwiye kwicara n'impamvu yicaye nini, uzi gutayimenga ugakina game neza, ukawambura muri game tukaguha igikombe. Murakoze cyane abakozi ba Afrimax, tuzasubira. Yari Papa Emile kuri Afrimax TV. Murakoze cyane.